Ishaki. Bimeze bite? Birakaze cyane man. Hano nashatse umugore ariko yarananiye pe, cyane cyane. Ubyumva ngo yarananiye. Ese kurusha ba ese byagenze? Dore umugore wawe rero namushatse, namukunda, ariko umugore yarananiye. Yakunze ibyo ufite. Menya rata buriya. None se ko niba yarabikunze, kuki atabikorera neza, agashaka n'ibyo ubikorera? Bivuze ko wamushatse ukize none warakeye. Noneho reba, none nibyo dusigaranye, akambwa ngo mese, ngo koropa, ngo Ubaze kubura. Umugabo wameshe. Ahubwo ndumva uwo mugore ari we yagushatse, kuko wowe utaramushatse. Yaranshatse rata, ntabwo namushatse. Buriya yarandongoye, ntabwo namurongoye. Usanga waramurongoye, yarakurongoye, utaramurongoye. Watanze inkwano cyangwa niwe wazitanze? Yarazitanze. Aya ni ibibazo. Ibibazo Rero pe. uricunze neza hose, ntujye unamuhindura nibura. Ahubwo inama nakugira amazi, sikia turi imisere, wenda leta izagukurikirana nyuma, Ariko ubundi rero, uzitange urabona utange ikibazo cyawe ufite. Yaranakigiriye, yaragiye ajyana bita inzaratsi, kuko nta kuntu wabuza. Inzaratsi ni iki? Inzaratsi ni ibintu bahanga abagabo. Bita indaramabuno. Ikaba inganzwa mu rugo. Inganzwa mu rugo, nta nubwo yatuma ujya mu bandi bagore mani. Ubu nanjye yarabimpaye. Nta nubwo byatuma witeretera n'indi Uhora unamutse. Uzi ko rata ariyo mpamvu buriya ntararinjye ngira buriya se abavuzi ba gakondo nibo ari abarukangara. Nka bariya. Ukoze kwa rukangara, ubwo katuzamuke noneho urajya kwa rukangara umubwire uko bimeze, noneho nyine azakubwira ibikurikira. Reka.